Meze gute bantu banje turacyari kuri kabera series. So guys rero abahanzi nyarwanda nago bari guhemba gutereka indirimbo nzanda zirimo ziratwika byatari guys nange nemeye mbere yuko tubabwira indirimbo nshyashya yatwitse igihe amaze gusoka kuri YouTube channel y'umuhanzi bita Jowest. Mwege tuwane tubabwira indirimbo y'umuhanzi bita Shafi ari kumwe na Chris. Izi indirimbo nziza cyane imira twika byatari maze iminsi irindwi maze kugwa mu birenga 500 kaze ni indirimbo nziza cyane. Mureke runo twigarukiye ku ndirimbo nziza cyane y'umuhanzi wacu bamwita Jowest. Jowest muramuza ko indirimbo nziza cyane nka happiness nka za commando na za home alone no muhanzi nawe maratwika byatari umunsi tuzani indirimbo nziza cyane bita Majisiyene. Ni indirimbo nziza cyane kuri YouTube channel yiwe imaze gutwika cyane imaze kuri masaringi imaze kuribwa n'ibihumbi birenga 10 kuri YouTube guys no musore maratwika byatari ari kumwe n'umukobwa mwiza cyane bamwita nyambo muramuzi nawe aratwika byatari. Ni indirimbo nziza cyane bita Majisiyene imeze neza ifite amashusho meza ifite na audio nziza cyane muratwika guys nanjye nemeye byatari uno musore wacu Jowest ntago ari gwa mu guteka indirimbo nziza zimo ziratwika none mureke tubumvishe ino ndirimbo nziza cyane mwumva agace kayo gato yambuye ku nimira twika byatari Demo du pull up a kansarira abana bose bimurika guys ni indirimbo nziza cyane bayishe Majisiyene ni Jowest indirimbo nziza cyane imira twika cyane kuri YouTube channel we mugene mu muremere umutwikire mwakoze kureba ino video kuri kabera series ikintu cyose kiri trend mu Rwanda amakuru agezweho update za mbere trend za mbere lyrics za mbere ni kuri kabera series. So guys rero kintu wakunze ugishye muri comment like share bya byose rero kintu kandi guys kintu tibagirwa remember to subscribe mu kandi sub mu turemere muri kantu kose kagezweho ni kuri kabera series. So guys ni indirimbo nziza cyane ya Jowest bita Majisiyene imira twika kage nakagaruka amakuru turi kumwe ciao.